Ngwino mwana nkunda, maze nkubwire icyo naguciye. Dore uracyari muto, ariko kandi unaciye akenge. Nibuka utobakondo nakureba nawe ukabyimbya amazuru, wakongera sinzuya se ngafata ikinyafu ukavuza induru. Matindi gasani makiriro, rorera wirimagira ngo uraririmba. Kubyara nkawe birutwa no kurorera. Kabiri kangahe ndingana ndi nyoko, cyangwa wabonye undi nyoko iyo za Kigali yanyu? Nzavuma inda yakuvuyemo nyituke kurutwa n'iyakavuyemo. Ni koko akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Uramutse warasanze bwararumbye wakagarutse ukaba uraha, ntugume kuma rubanda rudasiba kuririmba ko amasimbi mbyiriye adasiba kunsukiranyaho urufaranga. Hambere aha wohereje uburungurungu bushira nta na kimwe bukemuye aha. Makiriro mwana wanjye, inzara inuma wasize ino aho bukera iraduhitana. Cya cyate cy'ibijumba wasize adutabira n'imijumbajumba niyo ahavuye. Rwa rwiniko iminsi ishize agahinga karuguye hejuru. Murumuna wawe muto amagana imyate byaratongoye iki ryamuremyeho imicyacyari. Mpano hano wigejejemo, ubaye utarahembwa urebe aho yaka iyo mu bakungu uzayabishyure wishyuwe nawe. Ndabikubwira ukandingana boshye ntakiri nyoko wakubyaye nkakubirira icyuya. Simpakana ko utambyaye, sinatunga rwose ibigukwiye ngo mbiguhete mbikubye kenshi bibe bityo ikiguzi cyanjye uyu nguyu mubyeyi. Uri ingenzi yanjye, uri ingeri y'abeza, uri ka kabura ntikaboneke. Umugambi nk'uyu ndawugukura wo kwigaba kure nk'aha, ya majoro utaguheka, rwara umukoma mu rukerera, wa muruho mu rwiniko, wa muriro ku ruzuba rwinshi, byangeguruye kera bucya nigabye ngo nkore nzakwiture izo mvune ngira nanjye icyo nimarira. Cyilima akina ku mubyimba Sebutuku ati ntugahe umwana ngo uranguze wiburire ingarigari yewe wiyime n'inyarurembo. Mubyeyi, umwaka umwe urihiritse nambutse Nyabarongo ngo nze kureba aho igihugu kiruta ikindi. Akazi nahitiyemo sinakagukinze, ubuyaya nkora y'ubuhembe urayazi. Ntacyo nakwimye kuko ukwezi guheze utwo nahembwe natwohereje aho twose. Kuva ngeze i Kigali sindagira na kimwe niha, haba n'akambaro keza ndacyambaye ubucocero bwancikiyeho. Sinzi kuzigama udufaranga utwo nkojejeho imitwe y'intoki bucya mu museso umpamagara. Ntunyumve ukundi sinihunza kukurema amaboko. Hanyuma ubu nkanjye ahazaza hanjye ubu hari hehe? Ahazaza undataho, ahazaza hunsuzuguza hasumba kugushyira ku isi nkakurera nkagukuza. Amaganya n'amarira byo muri rirya joro ubise byawe bindya ubikubye agasuzuguro. Ubupfura wakuye ino n'uburere naguhaye ngo uzaba undeberera igihe nahondotse, uzaba undeberera mu bihe bibi nk'ibi. Dore nk'ubu nta gacupa mperuka, ibintu ubundi bitigeze kubaho. Uzi iyo ndimbize mu kabari mu bwishongozi bwinshi, ninarabyaye sinaherekeje di mfite imfura yanjye ikora i Kigali. Makiriro mwana wanjye, nkinga mboneze iyi nkora maze nikoze mu kabari mpamire rimwe rinturishe, kandi uba wibwirije kumwe nkuzi. Wigize agateba yora ivu koko babivuze ukuri. Kurya nkwitaba bwangu n'utwo nkoreye nkatuguha twose byakubeshye ko ndi umukungu bikwibagiza ko ndi umuyaya. Iri hamagara ry'umuduhagizo n'induru yawe idehera isaba iteka amafaranga noneho ayo kunywera. Ubu icyo nakora cyaba icyo nibwiye ibyo bikubaza amafaranga iminsi nicaho ikaba myinshi bizayambaza byikubye kenshi. Ibyo kumbyara unkangisha niba unabyicuza kenshi kumbyara ntugasubire n'ubundi warambyaye ngo undere ntibakubyaye ngo nkurere. Icyakora nk'umwana nakurema uko ndeshya nagushyira ejuru mu bandi ariko wimpoza ku nkeke. Iyi Kigali mpatswemo nta marume nta masenge n'ukwisenga umwaka ukihirika nk'ubu ibibazo byo byanjye nabitura nde nk'ubu? Sinkubwire ibimbabaye ngo wumve ko nkubahutse, nanjye umpe agahenge nkore ngire icyo ngeraho, ejo ninisumbura igishyitse nzagutaheho ngutunguye twishimire icyo nigejejeho. Kigali bayivuze ukuri koko, iyo niyo ikugize icyohe mu kanya izuba rirenze ndakuvuma urenganye naryo. Uzabura amajyi, uzaba uyerera iyo Kigali, uzapfa ugokera rubanda, uzapfa utunukira abandi, urakabura ingobyi, uzapfa udashyize imugongo, urakabura ugukura mu makuba, urakatu ubwo bufaranga unyimye buzakubyare ndakubyarutse. Umwana se utamenya ababyeyi, utamenya bene nyina, uwo mwana ni mwana ki? Ni mwana ki di? Wamvuma warorera birakureba, n'ubundi urumvumye si ruto, ubundi uretse ubuyaya naba mu bahiriwe nahaza ukwifuza kw'abavuka aho hera de nkomoka, mubyeyi. Ndagusabye nyumva, Kigali uvuga urayibarirwa ntuyizi, ngaho umbwire nawe. 15 mpembwa yakuremo 5 by'uko namennye itasi, 5 mabuja yankase kuko gaze itamaze ukwezi, ibi biba hafi ya buri kwezi kuko bigize akazi kanjye. N'ibyo se birimo? Ongeraho amwe uba ushaka atanahwanye n'umushahara mpabwa, hari benshi baruhiye aha ndetse bishoye mu iraha, atari urukundo barikunze ahubwo ari iryo kubafasha kwikiza nk'ibi baba badafite uwo babiganyira. Ubuyaya nkora hinga nkenyere nkomeze mbwongereho uburaya, nkunde ngire amahoro y'amahore, nkunde mpembure umuryango. Umwanzuro ni uyu, urabeho ube amahoro undamukirize uw'amahoro karumuna kanjye. Ayiwe, biraba ibyuya ntibibe amaraso. Nubwo none naje nabishe, inzara iranuma nakubwiye. Umuryango wose uko uwuzi, hari undi nasaba n'ay'agasabune. Ni wowe dutezeho amakiriro, mbese ni wowe mirenge. Numvaga uwerekeje i Kigali aba agiye kuyoragura ifaranga, mu minsi itari myinshi akaba aryigwijeho ryinshi. Ibyo guhembwa abiri, ibyo sinigeze kubimenya. Umbabarire, ntiwishore udashirira mu iraha. Hinga negure Bibiliya yanjye njye nkuragiza rurema, maze uhorane umugisha mu mirimo ukora. Komera, komeza ukoraboze. Ikindi, alo alo, Makiri, Makiriro, ayiwe, none naba nihekuye Makiriro wanjye we.